Ayiwe! Uramenye. Ni iki kwiba? Urakora iki aho? Nari ngutegereje ngo nkubwire ubutumwa. Jyewe? Wowe ubwawe. Ninde wakuntumyeho? Miranzi ya Nyamunsi. Umuzi yese? Muzi aho umuzi, mu bikombe by'ubunyabungo, Ruzagarura itaratera, nari nkiri mutoya. Urinde se uri mu ntoki? Ndi imfura y'izina utazi, nigiye kwibuka umugaragu wa Mbanzamihigo. Upfana iki se na Miranzi ya Nyamunsi? Uraguze, nari impare, narakororaga. Yewe, unteye ubwoba. Nyitegereza, nijye mwana rusimbutse, nari ngiye guhana na mama. Wowe ukabyara we, mbabarire ntunyice. Nguhora iki? Ukize ubugingo bwanjye, nzakugororera. Uzongera gusuzugura utazi? Mbabarira. Nkugize nte? Mbabarira ntunyice. Urahora iki wera wowe? Ntacyo, sinzongera. Niba ushaka imbabazi, jya imbere ya Mbanzamihigo, ishuri ikinyoma cyawe. Mbabarira, sinamutinyuka. Ndaguhana. Mbabarira kwiba, ndaguha icyo ushaka cyose. Uri umugome, ndabivuga. Niba ntumvemo, uragabirwa amashyo. Sinanze amashyo, ariko simpishe umugome. Uzaba icyegera cya Mbanzamihigo. Wari ugiye kuncisha umutwe. Tuzagushyingira uwera. Wamuciriye icyobo. Tuzagushyingira ku ndohore. Simukunda. Mbwira icyo wifuza. Jya imbere ya Mbanzamihigo, uvuge ubugome bwawe kuva yakiri muto kugeza ubu. Yewe, sinabishobora, nyica. Sindi umwicanyi. Kora icyo ushaka. Ndagiye, ariko turabonana. Ariko Mana y'u Rwanda, kuki rwose ntibutse ko wera ari umwana wundi? Nabibwirwa bikambabaza, kandi narinzi ko ndashobora kumubyara ubwa kabiri. Kuki rwose natekereje kumwica? Ewe, nabeshyeye uwera, narikoze, nikozeho. Umwana wari usimbutse agiye guhana na nyina arabivuga, Mbanza mihigo aranyica we. Ubu se niyahure rwose, nkora iki? Ngo uriya ruhango ubanza ariyo ashaka, reka mubaze inama. Mberwa. Karamenya kubyara, mbese kuri hano wenyine n'ibiti? Ndeka. Ntakwibuka mboneye nyakubyara. Uramushakira iki se? Databuja aramuntumye ngo amwice. Ntibarabonana? Reka da, kuva inkuru yakwira ko kwibuka ari wakoze ishyano, twamushatse twamubuze. Yaragura Miranzi ya Nyamunsi arakanyagwa. Urakibuka uwo muhanya w'umugore? Witinda ruhanga, shaka kwibuka umwica atarabonana na Mbanzamihigo. Niki se ahabonekera ko atangwa wihutiye ikinyakubyara? Kwibuka niwe mwana wari usimbutse agiye guhana na nyina, naraguriwe na Miranzi ya Nyamunsi. Koko nyakubyara? Nkiza ica kwibuka, nabonye agana Rubyiro, zakugororera. Ndagiye, nimubona nawe uraba umukize. Kunduha. Ndakumva. Murabeho, ndapfuye. Wikwiheba, ntacyo uba. Data yafashe icyemezo cyo kunyohera mu ruzi. Murabeho, uzaba ari ibyanjye nakwibuka. Umbabarire, nzi ukuri, ariko ndatinya gucisha mama umutwe. Ukuri iki? Ntubibwira data. Shyu, ukijije ubugingo bwanjye sinakugambanira. Uwera we, nk'ubu mbigire nte? Shenge, nicyo utinya kumbwira? Ninkiza ubugingo bwawe, ndabura ubwa mama, mbigire nte se? Hitamo neza, aho kubura umubyeyi wabura umuvandimwe. Umutwaro mvune ni uko nshaka kubakiza mwembi. Ibyo ushaka ntiwabishobora, bika mu mutima wawe, Imana yitegekere. We, genda wipfire. Murabeho, mvanye urukundo rudashoboka. Shenge, uratuma nshavura. Werera, ndakumva, ugomba gukunda nyoko rwose, uko ari mubi kose yarakubyaye. Ngiye kubikubwira. Uramenye ndi umuvandimwe, sinzakunganira nyoko. We, ipfire, kubyarwa birakomeye. Ndakumva rwose, nta kibaho umuntu yagurana nyina. We, koko urapfuye? Data araje, birabaye, nta handi tuzahurira. Murabeho. Yewe, ntibishoboka, sinzabaho nyuma yawe. Niba kohera ndakwiyahura hejuru. Turahwana nk'amazi. Niko Ruha, Ruhango, Kwibuka wamubonye? Kwibuka ashobora kuba yiyahuye. Ye? Ngo abantu bamubonye ameze nk'umusazi ku mugezi wa Rubyiro. Simbyumva. Icyaha cye kirakomeye, yaba yihajyana kuyiburiye. Wowe se wanagutumye byagenze bite Nkundabaga? Insinzi yabuze. Uzagaro ntizatuvamo. Ishyano rikiri ku musozi. Mwice abapfumu bose, mubamenereho impinga. Sigaho databuja, nta musozi utagira abahanuzi. Sigara ku ntebe yabukunze, nzahara ubutwara aho kwihekura. Databuja, ishema ryawe riguranye umwana wiyandaritse. Ngo njyewe nariyandaritse? Ukunda kwibuka. Dawe mbabarira, ntibikwiye ko nkwambura icyubahiro. Urabyiboneye databuja, Uwera akunda kwibuka rwose, ariko aratinya ntashaka gushira isoni imbere yawe. Gukunda no kwiyandarika ntibihwanye. Icyaha cy'Uwera ndumva ari icyo, yarakunze akura amakungu. None se ntidushobora kugira imbabazi? Byari byo, ariko abaturage barashaka imvura. Ruzagayura rwose irabarembije. Reka tugire imbabazi, tube dutegereje imfashanyo. Imfashanyo nayo ni nkeya, ntizabuza abaturage kubabara. Imvura izagwa, ndabona igicu kibunga mu kirere cy'ubunyabungo. Reka dutegereze. Yewe, imvura isanzwe ko bikarenga, ikibitera cyaragaragaye, kubura ishyano mu gihugu. Uwera apfuye, iriya mvura ntigobambwira iki? Kuba umutware mwiza, ko wakoze umurimo wawe, ko witanze utizigama ngo utabare rubanda. Kumva urusaku mu maharo. Databuja, abaturage baje kukwibariza, bamaze kundambirwa. Uhagarare imbere yabo, urabona ibintu bisigaye bikomeye. Nimujye kohera Uwera. Niba mwohera ndamwiyahura hejuru. Nimugende mukingirane ku ndoho, kandi mube mutegereje itegeko ryo kohera Uwera. Databuja, ariko Uwera. Wowe sigara hano, umbwire icyo utekereza. Mabuja araje, ibyo narengeye kuvuga arabizi. Ibiki? Kwibuka niwe wahumanyije Uwera. Nibyo rwose, nanjye niko mbizi. Niko wa mugore we, ukunda Uwera? Ndamukunda. Uwera si umwana wawe, biragaragara. Nkunda Uwera uretse kutanyizera. Mva mu maso. Wumvise ko? Mva mu maso. Ikiri mu mutima wawe ndakizi. Ariko mbanza Mihigo mpora iki rwose? Ndongera gukora imbere yanjye ndagusatura agahanga, ngusasira Uwera. Ariko se ndazira iki? Mva imbere, ndabizi unyangira umwana. Napfa ntuzamwishima hejuru, ntuzongera kuba umugore mbanza Mihigo, ibyo ubimenye. Aha harabawera. Harya Ruha, wari uriho ushaka kumbwira iki? Umbabarire databuja, ubwo wabonigana bwa ijambo. Narengeye kukubwira ko ntacyo mbwira. Ihute ujye ku ruzi, wihishe mu rufunzo, urabyumva? Nkora iki se databuja? Ntihagire kandi umuntu ukubona. Ndabyumvise. Ujye aho basanzwe boherera abakobwa batwara inda z'indaro. Urahazi? Ndahazi databuja. Ingona zaho ziragatsindwa. Nibohera Uwera, wowe umukure mu ruzi zitaramurya. Nimukuramo se databuja? Numara kumukuramo, ufate ubwato mu cyambu, urare wo mutsi Bunyabungo. Ndabyumvise databuja. Niba yari kwibuka nari ntumye. Winga databuja, ndagerageza. Nugera Bunyabungo, uzajye ku mutware waho hasige Uwera, ugaruke kumbwira. Nzabikora databuja. Ubutumwa ni ibanga wapfira igihe ari ngombwa. Ntawe nzabubwira databuja. Ngaho genda. Ngiye gutanga itegeko ryo kohera Uwera, ube wageze ku nkombe z'uruzi kare. Ibisingizo ntapfa sezuba rihire, ni wo muti wampaye sezuba rihire. Waba ushaka kwiga gukora isabune ikomeye, gukora isabune y'amazi, kwiga gukora ji, kwiga gukora glycerine, kwiga gukora amavuta ya gikotori, kwiga gukora silage, tugane tubikwigishe mu gihe gitoya. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0722 95 40 16 cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp 078 58 220 81. Muhawe ikaze.